Guys, mwiriwe neza, mbanje kubaramutsa. Aka kanya umwana bita Danny Dollar ari mu marira akomeye cyane, ewana mu buryo buteye ubwoba. Rero hari abantu batamenye inkuru y'uriya mwana ngo ni Danny Dollar, ukuntu yagenze. Ubundi Danny Dollar yari ayoboye bari abana bose bo muri Moriox Kids, ni Danny Dollar wari ubayoboye. Noneho hanyuma Danny Dollar baza kumubwira ati: "We Danny Dollar, ntabwo waguma muri iyi team utiga." Danny Dollar bamusubiza mu ishuri, ariko bamusubiza mu mwaka wa kabiri wa primaire. Danny Dollar yizeho nk'igihembwe kimwe, abona ntabwo biri kuvamo rwose, aravuga ati: "Nigane n'aba bapeti papa." Murararangije ishuri aricomokamo. Amaze kuricomokamo, abaterankunga ba Moriox Kids baramubwira ati: "Rero ntabwo waguma muri iri tsinda utiga." Danny Dollar narangije ahita abigumuraho aragenda. Danny Dollar yabivuyemo, atangira gukora ubu challenge we na bariya batipe ngo ni ba Eric Densa. Rero ahantu byabereye akaga, niwumva iriya ndirimbo bita Bombe ya Danny Dollar, urumvamo amaganya menshi cyane, yicuza kuba yaravuye muri Moriox Kids. Ewana, nawe ari wowe papa sha, ibi bintu nawe wabyicuza kabisa. Abana ubu bageze za Canada. Ndakeka amavidewo mwagiye muyabona, ndaza no kuyabashyiriraho hano muyarebe. Abana bari muri Canada, barimo baratembera kabisa ku mapisine sha, abana barahindutse papa. Noneho hari ukuntu wababonaga binjira mu ndege, ya ugahita uvuga ati: "Sha wa mwana we, kuba waravuye muri iri tsinda rwose, byarakurangiranye." Mbese muri make rero, kuba nzanye iyi videwo hano ntabwo ari ukugira ngo wenda nibasire Danny Dollar muvuge nabi, cyangwa se cyane cyane yuko ibintu ndi kuvuga ari ukuri. Ariko impamvu ngenda ko iri tsinda rimaze kugera kure mwana, iri tsinda ryazaguhesha amahirwe akomeye cyane mu buzima bwawe. Reba nk'abo bana reba ukuntu batangiye kubaho neza kandi mwaratangiranye sha. Urebe ukuntu wewe ukiri kubyinira hajya hepfo muri cya kibuga mwabyiniragamo kera, abana batangiye kujya ku mapisini, ibiki n'ibiki, babonye abashoramari. Papa wanjye, ikintu nakubwira cyo rwose ni ugusaba imbabazi. Wasaba imbabazi ukareba ko bagusubiza mu mana. Nabyo bintu byo kwigumura byo man, nta kintu kirimo papa. Abantu mubonye iyi video, mukande subscribe, like, ndetse n'igitekerezo cyanyu mugikubite muri comment, mumbwire mwebwe uko mubibona. Ese Danny Dollar asaba imbabazi cyangwa yikomereza ibi bintu arimo? Mumbwire, kandi ntihagire uwutaza undi nyamuneka.